Abashoferi b'amagare bo mu murenge wa Rugerero ndetse n'umurenge wa Nyundo. Usanga abashoferi b'amagare barasabwa kwitonda kubera ko mu gihe batitonze bashobora kuba basiga ubuzima muri uyu muhanda. Mu gihe kandi abashoferi b'amagare basabwa gutwara amagare yabo batanyoye ibisindisha, nyamara kuri uru ruhande harimo abagenda bijushuta. Muraza kweza muti mbese barijushuta kubera iki? Ibintu byo tugiye kuba twababwira byose. Mu gihe gahunda ya polisi y'igihugu iba ari kuvuga ngo Munyarwanda gerayo amahoro. Kugira ngo uzajye kujya aho ugiye amahoro ni uko wubahiriza amabwiriza, ariko kimwe mu kigutera gishobora kugutera impanuka ndetse njyana muntu ntihagire urokoka cyangwa se niyo yarokoka akaba ikimuga ni umuvuduko ukabije. Irinde umuvuduko, mugende ku muvuduko wabugenewe. Ntabwo abandi ujya wumva bavuga bati, hari abajya bavuga iyo mvugo abantu bakavuga ngo aho gukererwa mu nzira cyangwa se mu muhanda nakererwa, ko bajya babivuga mu bitaro, ariko ntabwo ari byo. Amagara, ubuzima burasesekara, ntayorwa. Iyo uvunitse urugingo cyangwa urugingo rwawe rutakaye cyangwa rukaba ikimuga, biragoye kubugarura. Kandi mu by'ukuri hari inyigisho, hari amategeko, hari abantu bagufasha kugira ngo bakugire inama y'uburyo ugomba kugira ngo witware. Umuvuduko rero nimuyirinde hirya no hino, mwaba muva mu rugo muza. Bamwe barimo bagenda bavuga ko aho kugerayo amahoro batari kugenda bumva neza uko ibintu bigenda kugira ngo bagende baka amafaranga batazi aho wajya. Aya mafaranga bavuga ko bagenda bakwa mu hirya no hino mu muhanda w'uyu mujyi cyangwa se mu muhanda w'aka karere. Bamwe mu bashoferi b'amagare bavuga ko bagenda batangirwa n'abantu batazi, ariko cyane cyane wakwitegereza abantu bagenda babafata ugasanga ni abasekirite babo. Usibye ko nyine nk'uko bagenza babivuga, aba bashoferi b'amagare, abasekirite bagenda bafata bamwe nta niforome baba bambaye, akaba ariyo n'ahandi bagenda bavuga ko abantu bagenda babafata baba batabazi. Ku rundi ruhande twegereye bamwe mu basekirite bavuga ko bagenda bafata abashoferi b'amagare, batubwira ko impamvu bagenda babafata ari ukubacungira umutekano, nyamara by'ukuri wababaza impamvu bagenda babafata nawe wareba umutekano wabo ugasanga urakemangwa, kubera ko bamwe muri bo baba batambaye impuzankano, ari nayo mpamvu bagenda bahagarika bamwe mu bashoferi b'amagare bakabasha kuba babarwanya. Gusa muri gahunda ya Gerayo Amahoro batubwira ko tutagomba gutwara ibinyabiziga twasinze cyangwa se twanyoye, bakagenda batubwira ko tugomba kwirinda kunywa mu gihe cy'akazi. Twegereye rero bamwe muri aba basekirite tubabaza impamvu bagenda bahohotera abayobozi, abaturage babo cyangwa se abayoboke babo aribo bashoferi b'amagare. Baratubwiye bati ngo komeza wamamaze inkuru, n'ubundi ibyo wavuze mbere ntacyo byatanze, twebwe icyo tuba dushaka ni hit. Ukibaza iyo hit rero abayobozi b'amagare baba bashaka. Ku rundi ruhande, nubwo abayobozi b'amagare baba bafata abanyonzi cyangwa se abashoferi b'amagare, abashoferi b'amagare nabo bagira umwanda. Nubwo bagira umwanda rero ntabwo washigikirwa, ari nayo mpamvu bahora bashishikariza gutwara igare batwaye abagenzi neza kandi bafite isuku. Nshuti bavandimwe, nimba uri mu murenge wa Rugerero, by'umwihariko ukaba ukorera mu muhanda wa Rugerero Rubavu cyangwa se Rugerero Murara, urasabwa kugira isuku kugira ngo utazitambikwa n'abasekirite. Ikindi kandi dusaba abasekirite, nyaboneka mu kazi kanyu mushyiremo ubunyamwuga, kubera ko mugenda mufata uwo ari we wese nyamara n'utari ukwiye gufatwa. Aho mufata amagare ya siporo mugatangira kuyandikira, sinibaza nimba amagare ya siporo ari muri koperative yanyu. Twagerageje kuvugana na gitifu w'umurenge, ariko telefone ye ntiyaje gucamo kubera ko inkuru yari yihutirwa kuba yatangazwa. Twaravuze tuti tuzabibabwira uko byagenze nyuma, naza kutwitaba tuzamubaza impamvu abanyonzi bo mu murenge wa Rugerero bagenda bahohoterwa, cyangwa se byaba ngombwa akaduha koperative cyangwa ubuyobozi bwayo. Ubuyobozi bwa koperative twagerageje kubahamagara, nabwo ntibwigeze bufata telefone, ahubwo abasekirite bayo bakomeje kuvuga ko ntacyo twakoze kubera ko ibyo twabuze ntacyo byatanze. Nshuti bavandimwe rero mwekurikiranye videwo, mukomeze mudukurikirane, turabakunda.